Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, ndabasuhuje. Mbaha ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radio. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Fideli ugiye kubafasha gukurikirana isomo ry'Ikinyarwanda. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Muri abana beza, reka dutangire. Ese muribuka inkuru twize mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'inkuru twize cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inkuru twize ni twasobanuriwe inyamaswa zo mu gasozi. None se ninde watwibutse iki nkuru twasobanuriwe inyamaswa zo mu gasozi yatwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye muri iyo nkuru twasobanuriwe inyamaswa zo mu gasozi. Murakoze cyane. Mu nkuru twasobanuriwe inyamaswa zo mu gasozi, twizemo ko inyamaswa zimwe ziba mu mazi, izindi mu mashyamba, izindi muri pariki. Twizemo kandi ko zimwe mu nyamaswa zitunzwe n'ibyatsi, izindi zitunzwe n'inyama. Mwatanga urugero rw'inyamaswa ziba mu mazi, ngaho zibwira umuntu muri kumwe. Ni byiza. Mu nyamaswa ziba mu mazi harimo imvubu n'ingona. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa gatatu ku rupapuro rw'188. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning @reb.rw. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya kuri urwo rupapuro rw'188 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Soma mi umwanyu hagije kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo ababyeyi bamfashe nari muna wamfashe inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi ngaho ni muduhe urubuga rwo gusoma uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Intama n'Ingurube. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, murambure ku rupapuro rw'188 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Nk'uko nababwiye, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Intama n'Ingurube. Reka nsubiremo. Intama n'Ingurube. Dusubiranemo twese. Intama n'Ingurube. Ni byiza cyane. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki?
Nje ndahabona ingurube n'intama. Intama irimo gufasha ingurube kuva mu mwobo yaguyemo. Siko se namwe abafite ibitabo mwabibonye? None se mugendeye ku mutwe w'umwandiko wacu intama n'ingurube niyo shusho tumaze kuvuga iri mu nkuru. Muratekereza ku mwandiko wacu uza kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu muri kumwe icyo utekereza umwandiko wacu uza kuvugaho cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Ni byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje kuko turaza kureba niba ko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mwandiko wacu nyuma yo gusoma. Reka rero mbanze mbaha akanya k'iminota ibiri mubanze musoma umwandiko wose. Mugerageze kusoma neza mu ijwi rituje hanyuma nanjye ndaza gukurikiraho murangije. Ngaho nimutangire. Mwibuke ko umwandiko wacu uri ku rupapuro rw'ijana na 188. Abana kuzagera ku bushori shori bw'ubushobozi bifitemo iyo mwana ashobora gusoma burya ashobora no kwiga kandi yashobora kwiga agirira igihugu akamaro uko abana benshi bamenya gusoma ni ku bukungu bw'igihugu bwiyongera u Rwanda rukeneye abaturage bajijutse kugira ngo tugire iterambere ryihuse kandi rirambye twigisha abana gusoma bubye igisha umwana gusoma Tuzungana gusoma Bana tujye dukunda gusoma Je buri munsi fata iminota 15 nasoma ibitabo Abana bazi gusoma neza Nibo batsinda amasomo neza Ni mumuru ugansome Mumuru ugansome Mumuru ugansome Mumuru ugansome Ubu noneho nijye ugiye gukurikiraho gusoma. Mu gihe ndabasoma hari ibyo nza kwitaho. Ndajya soma buri jambo neza uko ryanditse, ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi soma nihuta, nduhukaho biri ngombwa ndetse nkoreshe n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Biraza no kubafasha gusobanukirwa uko amwe mu magambo yagendaga bagora somwa igihe mwasomaga. Intama n'ingurube. Kera ingurube n'intama byari bituranye, bisangira, bigasukirana, bikanatabarana. Bukeye ingurube yadukana ubusambo, ikajya yima intama, ikanayibira ubwatsi. Intama ibibonye irayegera iyigira inama yo kureka ingeso yadukanye. Ariko ingurube ikomeza kwica amatwi, isuzugura intama yigira indakoreka. Nyamara nyamwanga kumva ntiyanze no kubona, ingurube yaribye ntibyayihira. Yibaga ibijumba, yikanze nyiri muri miriruka, igwa mu mwobo.
ingurube irabwejagura. Intama yumvise urusaku iza kureba ikibaye. Ihageze isanga ingurube yaguye mu mwobo muremure, yavunitse ukuguru. Intama ibonye akababaro k'ingurube, iyigirira impuhwe, iyikuramo irayisindagiza birataha. Yayitagaho, ikayiganiriza neza, ikayishakira amazi ashyushye, ikayikarabya, ikanayikanda. Ingurube imaze gukira, yibuka uko yasuzuguye inama z'intama, iricuza. Iyisaba imbabazi ikomeje, intama irayibabarira byongera kubana mu mahoro. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma, harimo amagambo ushaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu. Ijambo rya mbere ni kwica amatwi. Reka nsubiremo. Kwica amatwi. Dusubiremo twese, kwica amatwi. None se bana, muzi icyo kwica amatwi bisobanura? Kwica amatwi bisobanura kutumva inama wagiriwe cyangwa kwanga kumva inama wagiriwe. Urugero nk'iyo umubyeyi agusabye inshuro nyinshi gukaraba ukabyanga, buryo uba wica amatwi. Reka ndikoreshe mu nteruro. Kamari bamugiriye inama yica amatwi. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo kwica amatwi? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni irayisindagiza. Reka nsubiremo, irayisindagiza. Dusubiremo twese, irayisindagiza. None se abana, muzi icyo irayisindagiza bisobanura? Irayisindagiza bisobanura iyifasha kugenda. Uzarebe nk'iyo umuntu yavunitse akaguru, ukamufata akaboko kumufasha kugenda, uba uri kumusindagiza. Ngaho nimutega amatwi, mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo irayisindagiza. Umuntu warembye, baramusindagiza bakamugeza kwa muganga. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo irayisindagiza? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko soma ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira, kugira ngo muze kubasha gusubiza neza ibibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Intama n'ingurube. Kera ingurube n'intama byari bituranye, bisangira, bigasukirana, bikanatabarana. Bukeye ingurube yadukana ubusambo, ikajya yima intama, ikanayibira ubwatsi. Intama ibibonye irayegera, igira inama yo kureka ingeso yadukanye. Ariko ingurube ikomeza kwica amatwi, isuzugura intama yigira indakoreka. Muribuka ubusobanuro bw'ijambo kwica amatwi? Bivuze ko ingurube yanze kumva ibyo bayibwiye. Reka dukomeze dusome. Nyamara nyamwanga kumva ntiyanze no kubona, ingurube yaribye ntibyayihira. Yibaga ibijumba, yikanze nyir'umurima iriruka, igwa mu mwobo. Ingurube irabwejagura. Intama yumvise urusaku iza kureba ikibaye. Ihageze, isanga ingurube yaguye mu mwobo muremure, yavunitse ukuguru. Intama ibonye akababaro k'ingurube, iyigirira impuhwe,
iyikuramo irayisindagiza birataha. Muribuka ijambo irayisindagiza. Ni ukuvuga ko yayifashije kugenda. Ngaho dukomeze. Yayitagaho, ikayiganiriza neza, ikayishakira amazi ashyushye, ikayikarabya, ikanayikanda. Ese buriya ingurube imaze gukira, murakeka ko yakomeje gusuzugura intama? Ngaho mukomeze mukurikire, mwumve uko byagenze. Ingurube imaze gukira, yibuka uko yasuzuguye inama z'intama iricuza. Isaba imbabazi ikomeje, intama irayibabarira, byongera kubana mu mahoro. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, harimo na TVT. Abana, umwandiko twasomye wabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye. Dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, ni izihe nyamaswa zivugwa mu mwandiko? Reka nsubiremo. Ni izihe nyamaswa zivugwa mu mwandiko? Niba wibuka igisubizo, ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Niba uri wenyine, nabwo wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabikoze neza. Inyamaswa zivugwa mu mwandiko ni intama n'ingurube. Nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Nizihe ngese ingurube yadukanye itari isanganwe? Reka nsubiremo. Nizihe ngese ingurube yadukanye itari isanganwe? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze. Nizere ko mwabikoze neza. Ingeso ingurube yadukanye itari isanganwe ni ingeso y'ubusambo no kwiba ubwatsi. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Intama yakijije ite ingurube? Reka nyisubiremo. Intama yakijije ite ingurube? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Intama yakuye ingurube mu mwobo. Abana, ni irihe somo twize mu mwandiko uyu munsi? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Mu mwandiko twize uyu munsi, nkuyemo isomo ryo gufasha abantu bari mu kaga no kumvira. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko intama n'ingurube. Mwabyishimiye namwe?
dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze mu somo bwanyu cyangwa mu somera bo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukora imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na mirongo inani n'icyenda n'ijana na mirongo cyenda. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, wabwira abo mubana inkuru twasomye uyu munsi. Wasoma kandi ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biri aho mu rugo iwanyu. Muze kandi gushushanya intama iri gukura ingurube mu mwobo, mubyereka abo mubana, mubasobanurire n'ibyo mwashushanyije. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka aho biri ngombwa. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Nimumfashe dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Murakoze cyane, naho ubutaha. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.